byerekeranye ibiganiro mu by'ukuri nta muntu n'umwe turavuga muri Rayon Sport. Mashami Vensa hashize iminsi mike yatumenye ko warangije amasezerano mu ikipe y'igihugu. Amasezerano yararangiye, se hari ibiganiro watangiye na n'ubuyobozi bwa Minispoke ko kongera amasezerano cyangwa uri free nk'abandi bose? Yeah, nibyo koko amasezerano ngira ngo buri wese arabizi ko yagomba kurangira ku itariki ya 31 z'ukwa karindwi, kandi ngira ngo umunsi yoze muri tariki ya 10 nazi ukwezi kwa 8, byumvikana rero ko amasezerano yarangiye. Ariko nibyo ko warumbajije niba twaravugana na ministeri cyangwa Ferwafa, ngira ngo kugeza uyu munsi nta biganiro byigeze biba hagati yacu. Bivuga ko ekipe nasiyonali irimo yitegura imikino myinshi, kuko muri aya mezi nk'abiri ari imbere hari imikino myinshi cyane, nta cyizere cy'uko waba uri umutoza wayo muri iyi mikino iri imbere? Simbizi, kuko njye ntago ari njye wiha akazi, ariko njye ndi umutoza, ndi tayari, ariko nanone ntago nakubwira ngo ninjye uzatoza, kuko amasezerano yararangiye nk'uko nabikubwiye. Ubwo rero sinzi, ibyo byose babishinzwe ari barimo gutekereza, haba ko tuganira simbizi cyangwa se barimo gushaka undi mutoza, nabyo birashoboka. Gusa icyo nakubwira cy'ubu ngubu narasoje, njye ndi free nk'abandi bose. Dufashe akanya gatoya, nko muri uyu mwaka wari umaze uri umutoza wa ekipe nasiyonali mukuru, ni experience nshya mu buzima bwawe, ni urwego rushya mu buzima bwawe, ni pressure yindi wagiyeho, wakwiyasesinga gute, wakwiha amanota angana iki, wavuga ko ari umwaka wagenze ute? Biragoye kuvuga ngo ngiyeho ngo niha amanota. Umuntu wese ashobora kwiha amanota bitewe n'uko ashaka kunezeza umutima cyangwa ibitekerezo bye, ariko nanone mu kazi burya aba hari abagomba kukwevaluwa bagatanga n'ayo manota, aribo ministeri ndetse na Ferwafa. Ngira ngo rero ibyo bijyanye na evaluation nibo babizi, kuko nibo bazi aho bahera. Ariko nkanje experience nabonye, ibibazo twahuye nabyo, ubona umuntu ataravugira kuri mikro, inzira twaciyemo igihe ekipe yari imaze isa nk'aho idahari, natwe se twari dufite imbere yacu muri iyo ekipe yagerageje kwitwara, wenda mu rwego rwa performance sindivuge kuri rezita, kubera ko rezita z'umuntu wese abazibona, ariko nanone tutirengagije cyane, dushobora kureba kuri rezita kandi tukareba n'ukuntu nanone n'ukuntu ekipe yitwaye, ukuntu abakinnyi bagiye bigaragaza ku giti cyabo, ukuntu nyuma y'icyo gihe cyose abakinnyi batari kumwe, uburyo bitwaye imbere y'abadveseri tuzi, tubona ku mateleviziyo buri weekend, buri gihe tubona mu ekipe akomeye. Ngira ngo rero kuri njyewe by'ukuri navuga ko wenda bitari byiza ku ruhande rwa rezita, ariko ku ruhande rwa uko ekipe yari yubakitse, uko ekipe yakinaga, uko ekipe yageragezaga kwihagararaho imbere y'ibihangano twari kumwe nabyo, ngira ngo mu by'ukuri ni ibintu utavuga ko byari byiza, ariko ni ibintu bitanga icyizere mu gihe koko tuza kuba twariteguye neza, twarabonye imikino ekipe yari imaze igihe iriho. Ngira ngo hari tuba twarageze ku yindi ntambwe, ariko nanone ibyo turimo kuvuga ubu ngubu byose ni amatakira ngo ibyararangiye. Ubwo rero ngira ngo igisigaye nk'uko wari wabivuze haruguru, ni abashinzwe gukora iyo evaluation bakareba mu by'ukuri mu byo batanze, mu nshingano batanze ku mutoza, mu byo bamuhaye, mu byo bahaye ekipe, mu byo bahaye abakinnyi kugira ngo mu by'ukuri bagere ku nshingano zabo. Ngira ngo noneho icyo gihe abantu bashobora guhita bakora iyo evaluation kandi iri fair. Uramutse abaye wowe cyangwa atanabaye wowe umutoza uzakurikiraho, uzatoza Amavubi muri iki gihe tugiye kwinjiramo, uramutse uri umugira inama, wamugira inama ki? Ni iki ubona cyafasha Amavubi kuva kuri performance kikagera no kuri resultat noneho? Ngira ngo byose murabizi, umupira ni mu kibuga, umupira ni motivation, umupira ni ukwiha intego, ni ukubitegura, ni ukubikorera, ni ugukosorera mu makosa aba aragiye agaragara. Ngira ngo rero icyo nagira inama umutoza cyangwa se nanjye bibaye ngombwa ko nsubiramo, ngira ngo icyo twakongera ni ugukoraho cyane, ni ukuganira n'ubuyobozi kugira mu by'ukuri bushobore kuba bwaha abakinnyi ayo mamace ekipe ikabaho, atari kugira ngo ekipe ibayeho gusa kubera ko amarushanwa ageze, ngira ngo ekipe ikabaho. Niyo byaba icyumweru kimwe igakora imyitozo igataha, ariko byibuze ekipe ikaba iriho, ikaba iri active, then bakaba n'inyuma y'umutoza mu by'ukuri bakamuha ibyo yifuza byose, ndetse n'abakinnyi mu by'ukuri motivation kiyongera, kuko nabakonamye ku rwego rwa motivation mu by'ukuri sinakubwira ngo buri hejuru cyane, hari byinshi cyane bikibura ugereranyije n'uko twumva ahandi bimera, ugereranyije n'uko
andi ma ekipe abameza cyangwa se motivation abafite yagiye mashama nkari utuntu tubiri bavuze ati nakwifuza ko none umutoza bamuha ibyo yifuza byose hari ibyo wifuza utabonye mu gihe uri muri iki kiringo cyo kuyobora equipe nationale kindi motivation itarabaye nziza kubakinyi ni gihe angira ngo ntabwo ndi bugiye muri detail guko ico gihe naba ntangiye gutunga gatoki kandi ngiye mu byukuri sinja nkunda ku gushakisha impamvu zishakira ku bandi ngira ngo ibyabaye byose kuri uyu munsi byose biri kumutoza kandi nibyo umutoza tuba tugomba kubyemera byose ngira ngo rero ntabwo ndi buvuge ngo icyo batampaye ni iki icyo nasabye ni iki cy'abakinnyi batabahaye ni iki cyangwa se icyo bifuzaga ni kiriya gusa ndabizi ko twese turabizi ibikenewe turabizi ibyo abakinnyi bakeneye turabizi ibyo abatoza bakeneye rero ntabwo ndi bushake kuvuga ngo we nase nkaho nishyira heza navuga ko byose mu by'ukuri ni umutoza kandi rezitero yose waba wariteguye waba utariteguye byose ni umutoza uravuze uti turabizi mu by'ukuri by'ikipe y'igihugu ikenera njyewe nitekerereje njyewe ubwanjye ndibuka ko ikipe y'igihugu y'u Rwanda iheruka gukina umukino wa gicuti ekipe senior apani ya can mu 2015 bakina na Zambia nyuma yaho ntago barongera gukina umukino wa gicuti witegura ama competition yari yo yose biri mu byo wasabye ntubibone cyangwa nta nubwo wari warigeze ubisaba ibyo ntago bigomba kubisaba kuko urabizi yufite umwana ntabwo ari ngombwa ko agomba kubwira ngo mubyeyi umwenda washize cyangwa mubyeyi ndashonje ni ibintu ugomba kwibwiriza ukamenya ko umwana ashonje umwana akeneye kwambara umwana yarwaye ukamenya ugomba kujya kumuvuza umwana akeneye kujya ku ishuri akeneye mineva akeneye ibikoresho kujya mu by'ukuri nawe umunsi nugera uzamubaza uti se bite kudatsinda ko ntacyo utabuze kwishitwa neza mu ishuri ufite ikihe kibazo ngira ngo rero nibyo nabona nashaka kubyinjiramo cyane gusa ni byiza ko unabivuzeho ko ekipi yahegwa gukina umukino wa gicuti hashize igihe kinini ngira ngo rero ni ibyo byose umuntu yakwibaza impamvu nanone ukibaza impamvu ukibaza gute ekipe yagera kuri ibyo byose twavuze haruguru kandi mu by'ukuri iheruka umukino wa gicuti mpuzamahanga mu mwaka wa 2015 Mashami wabaye umutoza ukomeye muri kariyeri ya Club watwaye igikombe hamwe na APR Football Club mu ikipe nto nka Bugesera yari ikipe ikomeye ikunzwe yirebwa ihangana n'ama ekipe umuntu yavuga ati turakubona muri kariyeri ya Club nanone mu gihe ekipe nationale byaba birangiye ntakidashoboka kuko urumvyo hamwe byanze ushakisha handi uko ubuzima bwacu nuko bumeze niyo ni kwa kazi kacu gateye uyu munsi uri hano ejo uri hariya cyo kimwe n'abakinnyi uyu munsi uri hano ejo uri hariya namwe ndakeye kwimushaka kuri kwisango ejo kuzisanga ku kindi radio ntavugiye ahangaha cyangwa se ugasanga uri kuri BBC cyangwa CNN nta wamenya buri akazi kose umuntu wese afite inzira zifunguye ibumoso cyangwa se buryo gukora ko kama club gato hari byari bimaze iminsi bivugwa muri iki cyumweru mu gutandukana kwa Rayon Sport n'umutoza wayo Robertinho byaravuzwe cyane ko uri mu bifuzwa kugira ngo utoze ikipe ya Rayon Sport muri ibi bihe biri imbere hari umuyobozi wa Rayon Sport mwavuganye oya nta mundi bubeshere ngo twaravuganye gusa nanjye nabisomye gutyo abantu barabimbaza nkabwira ko nanjye nabyumvise gutyo nabisomye gutyo ngira ngo rero niba byanabaye niba bagize n'icyo gitekerezo ni byiza umuntu yabashimira ko byibuze baba batekereje ku muntu ariko byerekeranye ibiganiro mu by'ukuri nta n'umuntu umwe turavugana muri Rayon Sport harabura iminsi mike ngo ikine umukino wo kwishyura wa Al Hilal umukino ubanza warawurebye ese kuri wowe bayiguhaye aka kanya kuri icyo gitutu kuri iyo match retour wabyemera cyangwa se ibiganiro bigenze neza hagati yawe nayo wabyemera cyangwa byasaba ko byafata ikindi gihe kiri imbere ntago barayima bivuze neza ko batarayima kuko nubwo bayima tutaranaganira urumva ko ibyo byose ngira umuntu yabivuga ari uko wenda ibyo biganiro byabaye ndetse no kuyima nabyo byabaye ariko nk'ubu nkubwiye ngo bayimaye nakora ibi na mu by'ukuri naba kwa ari uguhimba ariko uriteguye uri free baramutse bakuvugishije wayitoza twihebwinjiye nakubwiye ko kontra yanjye yarangiye ubu nyine urumva y'umuntu kontra irangiye mu kazi kamwe imiryango ibufunguye ku muntu uwo ari we wese